Mwiriwe abakunzi ba Gwizalive abanje uyu munsi naje kubereka uburyo ushaka gutunganya popcorn arizo injugu mu kinyarwanda. Uyu munsi mama Gwiza naje kugira mbigisha uburyo bubiri ushaka guteguramo popcorn mu buryo bubiri butandukanye. Uyu munsi ndakoresha popcorn ubwo ni bino bigori byonyine ukwabyo. Iyi sahani yindi bino bigori ndabivanga amata y'inshyushyu nyine isanzwe. Abakunzi b'injugu ube hafi. ndavangamo inshyushyu. Iyi ni inshyushyu isanzwe. Ntegerezeho nk'iminota 10. Muri iyo minota 10 izi njugu bino bigori byanjye ndaza kubikura muri aya mata nze kubishira mu ipanu yanjye cyangwa se mu isafuriya ndibuza gukoresha nkore popcorn bisanzwe. Ndakoresha rero amavuta, hano harimo amavuta, nyuma ndaza gushiramo umunyu. Niba ari resete yoroshye yihuta ni ugukora injugu. Noneho muraza kubona itandukaniro ryo kuvanga n'amata muri bino bigori n'itandukaniro ritavanzemo n'amata. Mwego ubwanyu musangira muri comment uvuge ati injugu zisa neza ni izi ngizi, zidasa neza ni izi ngizi. Ku bantu noneho ngiye cyane impamvu nkunda gukoresha nk'amata gutya mu bintu ndi buteke, nkakunda gukoresha amata, ngira umwana wanze amata burundu. Rero nkoresha uko nshoboye. Niba ngiye guteka ikintu kiri bujyemo amata cyangwa se nashiramo amata n'ibitera ikibazo, ndagikoresha kugira ngo profite aze kubona ya mata mu buryo bworoshye. Naho kuyanywa gutya bisanzwe byaranze pe, ariko iyo netse nk'iyi popcorn ivanze n'amata nkabona araziriye mba profise. Cyangwa ateka imboga nkavangamo uduta dukeya ni sawa cyane. Rero ku babyeyi bafite abana badakunda amata muzabigira uwo mutwe.
nanjye kwiheba. Murabona ko resulta zacu za popcorn cyangwa injugu ni uko zimeze, mana ko zisa neza. Izi ngizi ziri hano ku isahane ni za zindi twavanzemo n'amata y'inshyushyu. Murabona ko ukuntu zisa neza, zigiye gusa nk'agahondo ukuntu mo gakeya. None izi ngizi ni za zindi zitavanze n'amata. Nge impamvu nakoze izi nuze ebyiri zitandukanye ni muri rwa rwego uvuga ati mfite umwana utanywa amata kandi akeneye kunywa amata, ukajya ugerageza kumuvangira mu tuntu tumwe na tumwe kugira ngo abone ya proteine y'amata. Ni muri urwo rwego rero izo uzakunda cyangwa bitewe n'abantu uzategurira uwo munsi uzakoreshe icyo ubona kiri hafi cya kikoroheye. Washiramo amata y'inshyushyu, utayashira, murana ko byose bitanga resulta nziza. Murakoze cyane abakunzi ba Gwizalive, abazagerageza kuziteka muzawo twereke utwo tu video. Comment zanyu ni ingenzi, share, like na subscribe.